Ndizera ko rwa rugore rwakarenze. Ariko wa mugore bakunyometseho. Fata ifoto yawe, Hanyuma komekwa kuri Prudence. Kandi wa mugore uri inkunguzi. Inkunguzi ni wewe unyabateguriye. Ariko wa mugore, nk'ayo mabanga y'urugo ubu yavuga abantu bumva ngo bigende bite? Abo bantu uri kuvuga bari hehe ko wahumye n'amaso? Njye se ntabwo byumvise. Ubwo se nawe wishyira mu bantu. Muri make mbaye inka. Ibyo nawe bikubwiye ni wowe ubyumva. Noneho ibintu bigiye ku murongo, ubwo utangiye kuntinya. Muri make mwenye ko uri umugabo nk'abandi. Noneho wiyumvagamo nk'inka. Wa mugore umaze iminsi usuzugura, kanza nkwereka ibyanjye nawe. Foolish artificial and bulletproof girl. Oh! Iyi ntambara izasozwa nande? Hello guys, nimba urebye aka kavideo ukumva urakishimiye, kugira ngo twemere ko tumenye ko turi kumwe, kanda like, ukande subscribe, ndetse wandike na comment. Nibyo bigaragaza ko turi kumwe, natwe tukagira umurava wo kuguma dukora izindi video. Unayisharinge n'abantu iyi video. Urakoze cyane.